Tubasuza kandi tubifurize ibihe byiza nshuti bakunzi ba BTN TV nkuko mumaze kubimenyera tugenda tugira ibigano byinshi bitandukanye muri kano kanya rero tukaba tugiye kureba isura nyayo uyu munsi turareba isura nyayo ya karere ka Huye ngindi selesena y'ishema ko tugiye kuganira kuri byinshi bitandukanye aho tugiye kwibanda nyine ku miterere uko akarere ka Huye gahagaze cyane cyane muri iki gihe cya COVID-19 cyangwa se cyo kwirinda icyorezo cya COVID-19 birumvikana giterwa n'agakoko ka coronavirus ntabwo turi butinde rero muri studio ndi kumwe n'umutumirwa ngiye guhita mpa ikaze kugira ngo dutangire ikiganiro nyirizina tunareba isura nyayo nyine karere ka Huye birumvikana n'umuyobozi w'aka karere niwe turi kumwe muri kano kanya reka rero tubahe ikaze muri studio za BTN TV murakoze cyane Celestin twagira ngo tubashimire ku butumwe mwaduhaye ndetse dushimira n'abadukurikiye kandi tubishimira uyu mwanya muduhaye kugira ngo tugaragaze ishusho y'akarere ka Huye kuba dukurikiye mwatangira mubibwira murakoze cyane amazina nitwa Ange Sebutege ndi umuyobozi w'akarere ka Huye kamwe mu turere umunani tugize intara y'amajyepfo izina ry'ubutore turindati tw'abahizi tukaba twishimiye umwanya muduhaye na karere gafite ubuso bungana na kilometero kare 581 n'igice gatuwe n'abaturage basaga 350 imirenge ni 14 utugari ni 77 muri rusange ngira ngo n'abagenda aka karere akazi gukora akarere ari igicumbi cy'uburezi umuco na siporo muri rusange nk'utundi turere mu gihugu turakataje natwe mu iterambere ahanini rishingiye ku guhindura imibereho myiza y'abaturage umuturage akaba ari buza ku isonga muri iryo terambere kandi akayigiramo uruhare ariko bikajyana nanone n'imishinga yo guteza imbere igice cyahariwe umujyi ngira ngo murabizi ko umujyi wacu wa Huye uri mu mijyi itandatu yunganira ya Kigali ibyo bikaba ari umwihariko bidusaba ndetse hari n'imbaraga zigomba gushyirwamo kugira ngo umujyi ukomeze gutera imbere ariko tukubakira kuri wa mwihariko w'akarere kacu akaba ariryo shingiro ry'iterambere yacu muri rusange abaturage bacu harimo igice kinini abaturage b'akarere ka Huye batunzwe n'ibikorwa by'ubuhinzi ndetse hakabamo n'igice cy'abaturage bakora ibikorwa bitandukanye bijyanye n'ubucuruzi yamari mu bice by'umujyi yabari no mu bice by'icyaro kugira ngo murabizi dufite uduce udusantre tw'ubucuruzi tugera kuri 16 tukagira amasoko arema buri cyumweru asaga 10 by'umwihariko tukagira amasoko ya kijyambere 6 harimo 2 yubatswe mu mujyi wa Huye dushimira abikorera bashyizemo n'ingufu kugira ngo yubakwe hanyuma tukagira igice cyahariwe inganda cyamaze kugenwa nubwo hataragiramo ibikorwa remezo wenda gitangire kubyaza umusaruro ariko ya n'amahirwe tuba dufite abikorera babyaza umusaruro ikindi ngira ngo ku isura ari abahagenda ubona ibikorwa by'ubucuruzi urujya n'uruza iterambere ry'ibikorwa remezo yaba ari ibyubakwa mu gice cyahari mu mujyi imihanda y'imigenderaniro y'imigenderano ituma abaturage babasha kugeza umusaruro ku isoko ibyo byose bigenda byitabwaho ariko nk'uko nari nabivuze ngo igice kinini cy'abaturage batuye akarere bakora imirimo y'ubuhinzi ni ukureba wa musaruro w'ubuhinzi uko wagenda wiyongera ko ubutaka dufite bwo ntabwo bwiyongera ariko birashoboka ko kuri ya hegitari y'ubutaka
abantu bashaka kugenda bongera umusaruro mu gihe bahingiye ku gihe bagakoresha imbuto nziza bagashyiramo ifumbire bakuhira imyaka bishobora gutuma nibura hongerwa umusaruro kuri hektari kuri buri bihingwa bitanu byatoranijwe mu karere ari byo ibigori umuceri imyumbati ibishyimbo ndetse na soya Meya wandi ikindi umuntu yagarukaho turebye kuri no sura nyayo ya karere ka Huye kubadukurikiye baza no kubona umwanya bakaza kubaza ibibazo muraza kuduhamagara kuri telefone mubona kuri screen zanyu ni 07 786 5 3 aho niho muza kugenda mutanga ibitekerezo tukaza kugenda tubakira wenda reka tubanze kuri kino gihe turimo guhangana n'iki cyorezo cya COVID-19 giterwa n'agakoko ka coronavirus mu karere muyobora izi ngamba kugeza n'umuntu utabihagaze bite tuhite twinjira muntu tubwira itariki ya mbere nk'uko inama y'abaminisitiri yaherutse kubyemeza yayobowe na nyakubahwa perezida wa repubulika nuko hari ingendo zizasubukurwa mu ntara ubu tugiye kongera tubone Huye irimo transport cyangwa se abantu baturutse za Nyamasheke baturutse za Rusizi baturutse za Kigali baza mu karere muyobora ndetse n'abamotari bongere gukora ntibakoraga kugeza kuri uno munota y'inyitugo imeze gute n'izimbogamizi bona mwagiye muhuriramo na kino gihe cyo turimo hari gahunda guma mu rugo nyuma yaho hari ibikorwa byasubukwe cyangwa se byakomorewe ndetse muratubwire uko mwabyitwayemo kugeza magingo ye murakoze cyane ngira ngo natangira nshimira abaturage b'akarere ka Huye uburyo bitwaye muri ibihe byo kurwanya icyorezo cya coronavirus kuva amabwiriza yasohoka itariki 21 dushimira uburyo bayubahirije ku kigero cyiza cyane kandi tugashimira uko twagiye dufatanya nabo yaba ari mu bukangurambaga yaba ari mu bugenzuzi ndetse n'abagomba kubahiriza gahunda ndayaguma mu rugo kugira ngo bayubahirize neza aya mabwiriza akimara gusohoka ku rwego rw'akarere kuva ku rwego rw'akarere kugera ku rwego rw'utugari n'imidugudu hagiyeho icyo twita command post yari nko itsinda ryihariye rikurikirana amakuru ajyanye n'iki cyorezo kugira ngo yaba ari ku rwego rw'akarere yaba n'inzego zifata ibyemezo twese tuburyo abantu babe basangira amakuru ibyo byagiye bidufasha guhuza amakuru no kureba aho twashyira imbaraga nk'uko wari wimbajije muri rusange navuga ko kugeza ubu ngubu amabwiriza yubahirijwe neza kandi n'icyiciro cya serivisi zatangira gutangirwa itariki ya mbere z'ukwa gatandatu navuga ko imyiteguro imeze neza kuri uyu munsi mu masaha ya mu gitondo twakoranye inama n'abamotari bakora serivisi yo gutwara abagenzi kuri moto uyu munsi tuganira ndetse twibukiranya ibyo tugomba gukora tubashimira uburyo bubahirira amabwiriza mu gihe gitambutse ariko no kubereka ibyo tubasaba kugira ngo tudasubira inyuma y'aho urwego twari tugeze mu guhangana n'iki cyorezo cya coronavirus ibyinshi bagiye bibutswa ni ukwambara agapfukamunwa kugira umuti wo gusukura intoki tubashishikariza kuzakoresha ikoranabuhanga mu kwishyurwa n'abagenzi ariko n'ikintu cy'ingenzi kugira ngo ari abagenzi ari n'abamotari babe bafite agatambaro bashaka kuba bashyira muri ya ngofero ibarinda kubera umutekano wabo ariko kubera ko abantu abagenzi bashaka kuyihererekanya kugira ngo buri muntu wese nibura aba afite agatambaro habe hatabaho icyuho cyo kuba cyakwirakwiza cyangwa se habamo navuga ngo icyuho cyo kuba hakwanduriramo umuntu ariko nanone tugashishikariza n'abantu bakoresha moto cyane aho bishoboka ko tubashishikariza kuba bakwigurira izi moto nakwita ngo udushya yaba ari mu bacuruzi yaba ari n'abaturage ubwabo hagiye hajyaho uburyo bwo kugira ngo yantera nayo yubahirizwe ibyo navuga ngo ko kugeza ubu ngubu bicyubahirizwa kandi abantu bakibikurikiza kandi tuzakomeza gukurikirana ko mu rwego rwo kwirinda ko hari icyuho kindi cyose twagira cyatuma abaturage bo mu karere ka Huye ndetse n'abahagenda bagira ikibazo ibindi twagiye dukora dufatanyijemo n'itangazamakuru ni ibijyanye n'ubukangurambaga kuri iki cyorezo ngira ngo ahenshi uko twakurikiranaga amakuru abaturage icyorezo kigitangira mu rwego rwo kubereka ko icyorezo kigihari n'ubu ngubu tukabereka uburyo gifata uburyo cyandura ndetse n'ibimenyetso byacyo kugira ngo umuturage wagira ikibazo
abe yagira uko yahamagara inzego z'ubuyobozi ndetse n'izo kwa muganga twagiye tubibona kenshi ngira ngo hari abaturage basaga hafi 900 kuva amabwiriza asohotse bavuye mu turere dutandukanye by'umwihariko umujyi wa Kigali baza bagana akarere ka Huye abenshi bafite imiryango ibyo abaturage nibo batumenyeshaga ati hari umuturage wageze mu mudugudu icyo gihe natwe tugakorana n'inzego z'ubuzima kugira ngo babashe kuba bafata nibura ibipimo bishoboka by'ibanze mu rwego rwo kurinda abo baturage yaba ari abasanze n'ubu hageze kugira ngo atagira ikibazo ibyo byose byagiye bituma nta kibazo kidasanzwe kugeza ubu ngubu mu karere ka Huye twigeze duhura nacyo urugamba rurakomeje icyorezo kiracyahari ni ugukomeza gukaza ingamba nk'uko tugenda tugezweho amabwiriza n'inzego nkuru za leta murakoze cyane turabibutsa kuyiri BTN TV mukomeje gukurikira uretse kuba tugaragara kuri Star Times tunagaragara kandi no kuri channel ya 388 kuri Canal Plus ubwo abari mu bihugu bitandukanye no muri Afrika uretse no mu Rwanda mwese mushobora kudukurikira ubafite channel cyangwa session ya Canal Plus mukoresha muri kuri 388 naho murashobora kudukurikira ndacyari serese nta bishoma ko mutumirwa turi kumwe n'umuyobozi wa karere ka Huye bwana Ange Sebutege nkabafashijwe na Trezor Kwanga bw'ibyuma ndetse na genzi wanjye Janvier abo nibo dufatanije reka tubanze turebe inkuru Janvier Semigaba dukore mu karere ka Huye kubanga bw'ibyuma mudufashe tuze kureba uburyo hari bamwe sinzi niba barabaciye muri humye turagiye ngo maze mubakurikire iyi nkuru ni bamwe mu banyonzi usanga mu gihe bazasubukura sinzi niba nabongera ngo bazashobora gusubukura ingendo kuri uwa mbere nabo barimo kimwe n'abamotari ubwo rero mbere yaho hari abakoraga igihe kitaragira sinzi niba nabyita kubyina mbere y'umuziki reka kubanga bw'ibyuma dufashe tubanze dukurikire iyi nkuru hanyuma turagaruka mu kanya gato cyane cyangwa ariko bakavuga ese ubu ngubu ko bikibere ku mukwafiri mukwafiri ari n'umunyonzi ubwo urumva bidatandukanye mukwafiri agukora mu mutwe ku ngubu akagufuriramo akaguporotokora ariko umugenzi mamuhita ari inyuma yawe aba ni bamwe mu bakora umwuga wo gutwara amagare bazwi ku izina ry'abanyonzi bakora mu gasantire ko kugateme mu mudugudu wa Mukoni akagari ka Cyarwa murenge wa Tumba mu karere ka Huye bakaba bavuga ko uyu mwaka wabera imfabusa kuko intego bari barihaye zitakigezweho ahubwo ko kubera inzara n'amikoro make baza gushaka imizigo batwara byari nimba bagatwara n'abagenzi nubwo bazi ko bitemewe kuko hariho ingamba zo kwinda icyorezo cya coronavirus bageze kuno akazi kacu turahagarara twibwirwa twicaye mu rugo bategereje yuko hari nk'ikintu wenda nk'abantu bari batunzwe nako kagare akeshi bamwe sinakavukire wenda bari n'abantu bahahaga ariko nta kintu na kimwe cyaba cyaregeze kitukigeraho kakaye ngewe tuvugana n'icyo ahangaha ntegereje yuko wenda hari nk'umuntu yasohoka nko muri ya butike yaba avuye nko guhaha wenda n'urugero nibyo biro 10 wenda by'umuceri hari mutwaza kamana 200 cyo gihe abana banjye bakabasha kubaho nabakuna na cooperative kwabagamo batwimye n'ikintu badukuza we kwarabanya muryango magamo nka 70 ingaruka byatugizeho nuko byahuriranye nimwe n'indwara nyine n'umuntu yiteguye indwara ituma nyine inzara zitwica nyine kubera nyine tititeguye nyine twaryaga nabi nyine ngaruka nyine twarasenyutse mu buzima bwacu n'icyo watekereza urabona nk'umwaka nk'umuntu mu ngingo y'imari no muri leta bavuga ko uno mwaka wabaye fabusi nta kimwe kirenge mana ukicura kigeze kigira gute ibintu byari byose byarasenyutse abona nk'urugero nimba bavuga ngo uno mwaka uzasha wigure mu iyo pantaro wambaye ntabwo uzasha wayiguze neza uzayigura iki cyangwa iyo kwire yawe ni ibintu nawe wumva byarangiye nyine si usanga abantu b'abagabo bameze uko ngo kubicaye ahangaha nta kintu barimo gukora na hano noneho ntabwo tunemere no kwicara wemere kuba wa mugende nyine uko nguko ka noneho wavuga ati ndaruhutse ukaza nyine ukaruhuka hano kubera iki ibibazo byakurenze wagira imana ukabona umuntu w'umuvandimwe yagafashe akakubwira ati ntwara kano kantu nkanyereze mu rugo naje nkurebere ko nkugenze iyo ugize imana guha nayo desa ukaba ariyo utwara
bakomeza basaba ko amashyirahamwe bibumbiyemo ko yabagoboka bakisunganya bakongera kubona imibereho myiza kandi bakaba bakwemerwa no gutwara abagenzi byemewe n'amategeko. Tuvuganira nyine nk'abantu bari mu matsinda nyine bakarukuntu batugenza nyine tuvuganira tukitwarira abantu kuko nubundi ufite agapfukamunwa kameze neza umugenzi nta hantu muba muhurira wakwicara ku kagare ubundi ubusima bugakomeza niko nyine natwe badutera inkunga bakareba bakavuga ati bano bantu bahuye n'ubuzima bubi kandi ubuzima bubi reka tubavanemo turebe n'ikintu twaba cyamaza nuko kwezi tugasiba mu mirimo yacu kifuzo niko mwadukorera ubuvugizi umuntu akajya n'ikintu yanabona arabona inzara ibimeze nabi none se nimba hari umuntu w'umusore ukaba ugeze ahantu uzaza ugenda umuntu nawe wese akavuga ati runaka ko yashaje byatewe n'iki tiguma mu rugo. Inama y'abaminisitiri yo kuwa 18 Gicurasi yemeje ko guhera ku itariki ya mbere Kamena ingendo zambukiranye intara abamotari n'abanyonzi bizongera kwemererwa gusubira ku mirimo yabo no gutwara abagenzi. Janvier Kamandi Semigabo, BTN TV, mu karere ka Huye, ho mu ntara y'Amajyepfo. Arakoze cyane Janvier Semigabo kudukurikirana ndetse akanadukorera iyi nkuru. Meya, hari amashusho mubonye nubwo abamotari abamunyonzi bari bemerewe ko batwara utuzigo batwaza abantu byari byemewe ariko nk'uko amashusho bigaragaje hari bamwe mubona bari batwaye abantu ndetse bakanabihuza n'imibereho biriya mubifata gute kuba hari bimwe byakozwe kandi ku mabwiriza bitari byemewe se bari babacaga muri humye n'inzara yatumaga bavuga bati reka dushakisha uburyo dukora ibitemewe kuri bariya banyonzi. Murakoze cyane ngira ngo nk'uko nabo bagiye babivuga muri iriya nkuru n'uwabikoze yumvaga nawe abivuga ko abikora kandi abizi ko bibujijwe turabizi ko icyorezo cya coronavirus cyagize ingaruka ku mibereho y'igiciro bitandukanye cyane abantu bakoraga akazi kabatunga mu buryo bwa buri munsi ni muri urwo rwego no mu karere kawe hagiye hakorwa gahunda zitandukanye mu bufatanye n'abafatanyabikorwa byo kugoboka abaturage ngira ngo mu mibare dufite hari imiryango isaga 5,566 5,566 yafashijwe mu karere ka Huye muri iki gihe twari turimo abagiye bituruka muri bya byiciro by'abantu bakoraga akazi nk'uko umujyi tubizi ni abantu bakoraga akazi k'abamotari abantu bakoraga akazi ko kunyonga amagare ariko mu bugenzuzi bwagendaga gukorwa abagiye bubaheza n'amabwiriza hari n'abo twagiye tubona kuko bafite n'ibikorwa by'ubuhinzi bagiye bitabira bagahindura ibyo bakoraga bijyanye n'ibihe twari turimo ariko nk'uko wari umaze kubibona kuri ariya mashusho mu karere ka Huye navuga ko kugeza ubu ngubu hari abaturage basaga 5,596 bagiye bafatwa banyikoze ibinyuranije n'amabwiriza harimo abakoraga biriya byo gutwara abagenzi harimo abakoraga ibindi bikorwa byo gutanga serivisi zitemewe ibyo byose byagiye ari ukugira ngo no mu bugenzuzi twakoraga nyuma yo kwigisha kugira ngo noneho abadakurikira ubutumwa bwatanzwe nabo bafatirwe ibihano cyane ko ibyo twakoraga cyangwa se nabo bakora muri kiriya gihe haba harimo ingaruka zo kuba abantu bakwanduramo icyorezo cya coronavirus abantu twabashishikariza ko abadukurikiye cya mbere twashyira imbere ubuzima hanyuma serivisi zo zakomeza gutangwa hubahirijwe amabwiriza ariko n'abaturage bafite ibibazo ubuyobozi buba buhari mu rwego rwo gufatanya nabo ari ukugoboka abafite ibibazo ndetse n'amakoperative twabonye urugero rwiza amakoperative kugeza ubu ngubu yagobotse abanyamuryango barenga 3,500 ndetse bagiye batanga ubwasisi amafaranga agera kuri 45,000,000 abo bagiye batanga nibo ni b'abanyamuryango n'ubundi basanzwe bakorana mu rwego rwo gufatana mu mugongo no gushyigikirana mu gihe ubuzima bwari bugoye birumvikana ariko n'abatanga ziriya serivisi tukagaruka no kuri n'abariya bemera kuba bakora ibinyuranije n'amabwiriza hari uwaje kubikora kugira ngo ashake imibereho ariko hari n'uwemerewe gukora amakosa kugira ngo nawe bamuheke ariko ugiye no kumuheka ntabwo azi ubuzima bw'uko bihagaze ngira ngo ni ukwigisha kandi bihozaho ariko no kugira ngo tubwire ngo abadukurikiye byaba byiza abantu bashyize imbere ubuzima kugira ngo bashyire imbere inyungu hanyuma ibindi byose mu gihe ubuyobozi buhari nabo bahari akareba uko bafatanya kugira ngo ibyo bibazo
abantu bafite by'imibereho abantu be bagenda bifatanya mu nabo uyu munsi dufite mu karere ka Huye abantu bakora umwuga wo gutwara abantu ku magare basaga 1,200 abo bose ntago bakora guriya mwuga twari dufite abamotari basaga barenga n'ab'igihumbi abo bose ntibakora guriya mwuga ariko birumvikana ko bose harimo bakeya ariko ikigaragara nuko abenshi muri bo babyumvise kandi bakabyubahiriza ndetse n'abariya no mu bugenzi twagiye dukora twabaga dufatanije n'abayobozi b'amakoperative ubu harimo bamwe amagare yabo yafatiriwe bakazongera kuyabasubizwa ari uko iyi serivisi zongeye gutangwa harimo abo moto byagiye bigaragara ko yarenze ku mabwiriza moto zigafatirwa bakigishwa ariko bakamubwira kubera ko byatumye akora amakosa moto yawe uzayisubizwa ariko serivisi zongeye gutangwa ndetse hagiye habamo no kugira ngo ibyo tubona binyuranije n'aya mabwiriza hafatwe n'ingamba ndetse n'ibihano byo kugira ngo abaturage nabo bumve ko hari uruhare rw'abayobozi ako hakabaho n'uruhare rwa buri muntu wese ku giti cye mu gushyira mu bikorwa izi ngamba zigamije twese kwirinda nk'umuntu ku giti cye kurinda imiryango yacu ndetse kuri no mu gihugu cyacu gukumira iki cyorezo urakoze cyane ni Meya w'akarere ka Huye ni Sebutege Ange niwe turi kumwe hagati aho Meya umujyi wa Huye nk'uko mwabivuze cyangwa se mwabigarutse dutangira n'umwe n'ubundi mu mijyi yunganira umujyi wa Kigali nk'umujyi yunganira Kigali havuzwe ibibazo byinshi hari abayobozi batandukanye yemwe n'abahoze bayobora mu nzego nkuru z'igihugu nka minisitiri w'intebe n'andi bari mu bantu basuye mu gace bita mu cyarabu bati aya mazu mu cyarabu ukuntu bimeze ibintu ntibimeze neza bakibaza uburyo imyaka ishira ubundi kera mu myaka yatambutse umujyi wa kabiri n'ubundi nyuma Kigali bavugaga Huye hari Butare bati uyu niwo mujyi bigaragara ko Butare cyangwa se ari Huye mu mujyi hasubiye inyuma mu buryo bugaragara kare mu cyarabu musanga ari iki cyahadindije ese kugeza ubu iyo uhageze n'ubura cyasanga amatongo igice kimwe ariko arandi mazu bona atangiye kuvugura rwafi hari hubatse isoko werekeza ku bitaro bikuru bya kaminuza za Shibe hari ahantu ku cyaba amatongo imyaka ikaba imbaye myinshi murakoze cyane ntago twakwemeranya ko umujyi wa Huye wasubiye inyuma wenda twavuga ngo umujyi ntago wagendeye ku muvuduko w'iterambere wenda munini cyangwa se wo ku yindi ugereranije wenda n'umujyi wa Kigali cyangwa se n'indi mijyi ariko n'umujyi wateye imbere ngira ngo twashimira cyane ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu hashize hafi imyaka ibiri hongeye gutanga icyerekezo cy'umujyi wa Huye kugeza ubu ngubu navuga ngo hari abahagenda ibikorwa remezo hari amazu yavuguruwe hariya muri uyu mujyi kandi yose twishimira ko yabonye abayakoreramo nta nzu n'imwe ishomye hari ibikorwa remezo bitandukanye by'imihanda ya kaburimbo ibirometero 5 byubatswe mu mwaka w'ingengo y'imari 2017-2018 uyu mwaka turimo harimo harubakwa ibirometero 4 ngira ngo murabizi mu karere kacu ka Huye turashimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika hari stade mpuzamahanga ya Huye imirimo y'abaturage birahari ni igikorwa remezo gifatika hari gare igezweho yubatswe mu karere ka Huye hari amasoko ya kijyambere isoko rya mbere ryubatswe rya kijyambere muri iki gihugu ryubatswe mu karere ka Huye n'abikorera ibyo byose n'ibigaragaza ko na Huye mu rugamba rw'iterambere ntabwo yasigaye inyuma wenda icyo twavuga ni umuvuduko byagiye bigendaho harimo n'izo mbogamizi nk'uko wari ubivuze nk'ibyo bice by'ubucuruzi bitateye imbere nk'uko byateganywaga n'igishushanyo mbonera mu cyarabu ngira ngo turabizi harimo kominote y'abanyahomani yari hafite ibibanza ndetse n'ubu akarere ka Huye dukomeje ibiganiro nabo navuga ngo hari intambwe yari yamaze gutera ndetse twamaze no gutanga ibyangombwa byo kubaka kuri kiriya kibanza bigera kuri 10 muri kiriya gice twari tumaze kuvuga ku bibanza 11 iki cyorezo cya coronavirus cyateye hatangiye noneho uburyo bwo gusura ndetse no kureba abashobora kuba bakubaka ko ni umushinga guverinoma y'u Rwanda yagomba gufatanyamo na leta ya Oman kugira ngo turebe uko iriya kominote nk'uko byari byemejwe bakubakirwa biriya bibanza ariko nk'uko wari ubivuze ikibanza kitabyazwa umusaruro hari amategeko igihugu cyacu kigenderaho igihe nikigera azafatwa icyemezo ariko ntago twakomeza kureberera ko byakongera kumara igihe bimaze
imyaka 9 ngira ngo itegeko kwera ko nibiganiro n'intambwe yari yatewe kugira ngo bagire ibyo bakora kandi bafite nuko kwiyemeza twumvaga nk'ubuyobozi twakomeza tukafatanya nawe mu biganiro ariko icyo twakwizeza n'abadukurikiye nuko bitazakomeza kureberwa ngo bigume icyo gihe ikindi dushimira nk'uko barubivuze ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu cyakerekezo navuze amazu yarari hariya muri uyu mujyi yemerewe aravugururwa n'amazu ubu ngubu ahesha isura nziza umujyi kandi nk'uko nari ntangiye mbivuga dushimira cyane abikorera babigizemo uruhare babivugurura hagamijwe kugaragaza koko isura nziza y'umujyi wa Huye kandi byanakomeza gufasha mu iterambere kuko ubucuruzi rujya n'uruza ndetse n'abantu twagiye tubabona baturuka no mu tundi turere bakaza gucururiza mu karere ka Huye cyane ko byaje ari nk'impurirane ku zibindi byemezo byagiye bifatwa na guverinoma y'u Rwanda aho ngira ngo murabizi umubare w'abanyeshuri ba kaminuza wiyongereye hari ibigo bitandukanye bya leta byoherejwe gukorera mu karere ka Huye ibyo byose byagiye bituma bitanga amahirwe ku muntu wikorera ku giti cye abibonamo amahirwe akumva yashoramo imari ibindi bijyanye n'ibikorwa remezo amahoteli arahari ari ku rwego rwiza amaze kubakwa ibyo byose ni ibigaragaza ko akarere ka Huye by'umwihariko kuri ya mujyi nawo mu rugamba rw'iterambere navuga ko turi dukataje kandi tuzakomeza kwihuta cyane aho twagiye gahoro kongeramo imbaraga kugira ngo natwe tugere ku gipimo cyifuzwa cyane cy'imijyi yunganira ya Kigali ariko nk'ibijyanye n'ibikorwa remezo ibyinshi ngira ngo birimo birakorwa abazi mu mujyi hari umuhanda uca munsi y'isoko mu Rwabayanga ugatunguka ingoma urimo urakorwa hari umuhanda uva mu Irango ukagera Isahera urimo urakorwa hari umuhanda unyura mu gice munsi yahoze hakorera hoteli Foco ugatunguka kuri hoteli yitwa Meridiverbi iyo mihanda yose irimo irakorwa bikongeraho igice cy'imihanda twabonye ku mihanda ari umuhanda urimo urakorwa wa Huye Kibeho ndetse na Huye Gisagara ku buryo mu minsi mike rwose umujyi wa Huye navuga ko ahantu hose hazaba ari nyabagendwa hari imihanda yo ku rwego rugezweho ibyo byose byagiye binaduha no kugira ngo no kunoza ibijyanye n'imiturire ngira ngo hari ibice bitandukanye yaba ari ibishya ndetse n'ibyari bihasanzwe byagiye bishyirwamo ibikorwa remezo abaturage bagatangira abatuye akarere ka Huye batangiye kuhubaka hari igice ngira ngo murabizi igice cyo ku Karubanda hari igice cyo kwitaba hari igice cy'ingoma igice cyatumba ibyo byose ni ibice bigize umujyi byose birimo biragenda bikura kandi byubahiriza cya gishushanyo mbonera no gutanga yasura koko uyu mujyi wunganira Kigali ari nako dukomeza gukorana n'abikorera bifuza gushora amahirwe bifuza gushora imari bijyanye n'amahirwe ari mu karere kaho Meya tukiri ku bijyanye n'ibikorwa remezo cyane cyane imihanda nk'uko mwarimu bikomojeho mudusobanurire ku bamwe mu baturage bifuza ko byagera hose nubwo kugera hose bigoye mukomoje ku mihanda myinshi iri gukorwa hari umuhanda muvuze uhuza Huye na Kibeho uriya muhanda muratubwira ku bintu bibiri icya mbere ese abantu barishyuwe kuko hari igihe ugitangira gukorwa twigeze kuganira na bamwe mu baturage batuye mu gace bita Muyogoro urabunduca mu Matyazo Muyogoro ugakomeza mu murenge wa Karama kugera ku iteme rya Gatobwe muratubwira niba abaturiye ku gace barishyuwe cyane cyane imbira bice byo mu Muyogoro munsi y'ibisi byahuye hakaba n'abandi nanone batuye ahitwa Karama Karama igice cyerekeza ahitwa Zaburo nabo bati kaburimbo kwiza bitunyura hafi twebwe turateganyirizwa iki munabiduhurize niba ari byo koko bivugwa ko kaburimbo nanone ngo izongera igakorwa igaca munsi yahazwi hari hazwi nka yereste mbere munsi ya kaminuza ubwende turaza no kugera ku bice by'uburezi nyuma wambutse ahitwa impara y'ugakomeza za gishamvu cyangwa mu iseminari nkuru ya Nyakibanda aho ngaho nabo hategarijwe kaburimbo murakoze cyane nk'uko wari umaze kubivuga ngira ngo ibikorwa remezo byose byubakwa bibanze imirimo itangira gukorwa ariko abaturage bamaze kwishyurwa uriya muhanda ugitangira gukorwa twagiye twumvikana ari ikigo cy'igihugu gishinzwe imihanda RTD ndetse n'abashinzwe gukora uriya muhanda akagenda hemeranywa gukora ahantu hari hamaze koko bigaragara ko abaturage bari bamaze kwishyurwa ibyo bice byose uvuga ndetse n'icyo gice cyegera mu Muyogoro hatangiye no gushyirwaho kaburimbo igice gitoya kandi ibyo byose abaturage bagiye dufatanya nabo n'ikigo cy'igihugu cya RTD kugira ngo iyo ngingo y'imari
iboneke kandi ubu ngubu abaturage baratekanye nta kibazo kidasanzwe gihari nkuko ari bivuze birumvikana iyo umuhanda wageze n'indi mihanda ishamikiyeho biba bitanga n'icyizere ko naho ibyo bikorwa bimezo byazahagera muneho no gusubiza icyo warubajije kuri uwo muhanda uca munsi ya YRS tutunguka kuri Nyirangabazi seminari nkuru ya Nyakibanda ugahura n'umuhanda mu karere ka Nyaruguru iyo ni imihanda bijyanye na gahunda nshya yo gutunganya imihanda hakoreshejwe kaburimbo iciriritse iri mu iteganyabikorwa ibyo byose bikazagenda bikorwa bijyanye n'ingengo y'imari iba yabonetse ariko icyo twabwira abaturage ni uko iyo mihanda ubu ngubu imihanda yose dukora yaba ari iyo y'icyaro yaba ari iyo mu mujyi yose hashyirwaho iyo kaburimbo iciriritse nyuma y'uko hatanzwe uwo murongo cyane ko ari byo bituma ibikorwa remezo biramba ndetse bigatuma n'abahaturiye bagira babibona n'amahirwe yatuma ari uguteza imbere ibyo bice byegereye aho imihanda inyura yaba ari utwo guteza imbere izo santere z'ubucuruzi ariko nibyo bikorwa remezo bikaramba ni gahunda irambye bitakorerwa rimwe birumvikana ariko nibura bikagenda bikorwa buhoro buhoro bijyanye n'ubwo bushobozi ariko icyerekezo ni uko iyo mihanda yose yazakorwa igashyirwamo kaburimbo by'umwihariko uyu muhanda wari uvuze uca munsi ya YRST byari wari warandatunganijwe mbere ukorwa ushyirwamo laterite ubu ni umuhanda ugendwa neza kandi twifuza noneho kuzazamura kugira ngo ukomeze usigasirwe ndetse bijyanye n'ibyo byiza nari maze kuvuga biri muri icyo gice n'ukuntu duhuza n'akarere ka Nyaruguru kandi bikazagenda bihora bizirikanwa mu igenamigambi tugenda dutegura reka twihute tujye ku birebana n'uburezi cyane cyane hariya ihuye cyangwa se mu karere mubereye umuyobozi hazwi nka kaminuza nkuru y'u Rwanda ibutare cyangwa se UR ariko muzi ko yigeze kwimurwa n'ibindi bigo byinshi birahavanwa bizanwa hano i Kigali nyuma nanone inzego zibishinzwe ziricara zirareba bimwe mu bigo bisubiraho byari biri murasanga biriya bintu byahungabanije iki mutubwire ku bijyanye n'uburezi mu karere muyobora kugeza amagingo aya ngaya uko mubibona ko uko byifashe ndetse ariko n'ibintu abakundira mutusobanurire abantu bajya babihuza bati wakumva ngo uyu muntu ni umunyabuca rwo n'umunyahuye kenshi baturiye avoka na tatu yisumbuye abandi bati nakotsi ka kaminuza kuko rero yatangiriye hafi aho kamukurura biriya mubifata mute murakoze cyane ngira ngo ni umwihariko w'akarere ndetse n'uriya mujyi by'umwihariko wahuye natangira wenda mbasobanurira mu gihe gishize habayeho uko hakorwa inyigo nibura yafasha mu kujya kubakiraho iterambere bishingiye ku mahirwe ahari mu karere ka Huye twahisemo ko haba igicumbi cy'uburezi n'umuco ndetse na siporo kugira ngo bidufashe kubakira kuri ibyo bitatu mu guteza imbere umujyi wacu cyane nk'uko wari ubivuze by'umwihariko uriya mujyi wahuye na umubare w'abanyeshuri baba barimo umubare w'amashuri yisumbuye umubare w'amashuri abanza koko biragaragara ko ari igicumbi cy'uburezi icyo twari dushyize imbere kandi dukomeza kubaka ni ukugira ngo dutange rya reme ry'uburezi twifuza kugira ngo muri uyu mwaka washojwe w'amashuri 2019 kugira ngo mwabonye urugero rwiza aho mashuri umwana w'amashuri y'uburezi w'imyaka 12 bw'ibanze wabaye mu ba mbere ku rwego rw'igihugu ibyo twebwe twabibonyemo koko ari imbaraga kuko twakomeza kubakiraho kugira ngo bwa burezi twifuza cyangwa se buri muntu wese yifuza iryo reme nibura habe habaho n'uwo mwihariko wo kuvuga ngo uwashe kwifuza kwiga amashuri meza yakwiga muri Huye iyo kaminuza dufite tukareba uko utaba umubare w'abanyeshuri gusa ahubwo bikaba byahindura naho kaminuza iri yaba ari mu bikorwa abanyeshuri bakora yaba ari no mu bikorwa ari abarimu n'ubushakashatsi bukorwa bukaba bwakorwa mu karere ka Huye ngira ngo niba mubikurikira hatangiye ubufatanye cyane yaba ari abanyeshuri n'abarimu mu bikorwa navuga ngo byegera abaturage hari amasezerano imirenge yagiye itangira kugirana n'izi kaminuza mu gutanga ubumenyi bw'ibanze mu kugura abaturage mu guteza imbere ibijyanye n'ubuhinzi ndetse ubu ngubu tuvugana harimo abarimu bakora ibijyanye n'ubuhinzi batangiye kutwegera kugira ngo turebe ukuntu twakora umushinga ujyanye n'ubuhinzi bijyanye n'amahirwe ari mu karere kuba twahinga ibihingwa cyane imbuto
avoka nyirango murabizi ko zihera n'izindi mbuto kugira ngo turebe ukuntu twakongera ubuso zihenzeho ndetse kuba twakongera n'umusaruro bibe byafasha mu guteza imbere cyangwa se gutanga andi mahirwe y'ishoramari rishingiye ku buhinzi. Ikindi nk'uko wari uvuze uriya mubare tuba dufite hariya w'abanyeshuri ni isoko. Ni isoko yaba ari ku muntu ucururiza mu karere, ni isoko ku muntu waba ukora ibikorwa bitandukanye. Ibyo wari uvuze wenda nk'igihombo abanyeshuri bakiri bake, hari abantu benshi bari barubatse amazu abanyeshuri bakodeshaga, ariko amazu menshi wabonaga nta banyeshuri bayarimo, ubukode ubwurumva bwari bwabuze, ariko ubu ngubu amazu yose nta munyeshuri, n'ubwo imibare yiyongereye yigeze agira ikibazo cy'icumbi, bigaragaza ko na ba nyirayo ubu ngubu bagize amahirwe yo kubona aho bacumbika. Wenda n'umuntu abishyize no mu mibare birumvikana neza, umunyeshuri wiga hariya muri kaminuza niba ari 1900 nibura umunyeshuri utungwa n'urugero 1000 ku munsi, ibi bibaze ni 9,000,000. Ni amahirwe ku muntu wese wikorera yareba ukuntu muri izo 9,000,000 zinjira ku munsi, njyewe nakuramo ayahe mahirwe bijyanye n'ibyo nkora. Ikindi twagiye tureba n'umwanya abanyeshuri bamara biga, hari n'imirimo bashaka kuba bakora bijyanye n'ubumenyi bafite, tunabashimira cyane. Ubu hari serivisi zimwe na zimwe zitangirwa muri uriya mujyi, mu gihe abanyeshuri amasomo yize amasaha 2 ku munsi, andi masaha 4 akaba yakora mu bijyanye no guteza imbere ubuzima bwe, ariko na handi akora kubera ubumenyi bafite hari icyo yunganira ba bandi bakorana nawe. Atari byo kuvuga ngo uyu murimo uraciriritse, ahubwo ari ukuvuga ngo akore aniga, kandi ibyo bintu twabibonagamo gukoresha umwanya neza, kudatuma abanyeshuri basamara, ibyo byose bigatuma nabo kandi hari ibyo bakungukiramo mu bijyanye n'ibikorwa. Nyirango murabizi dufite n'ishami rya IPRC hariya rikora ibikorwa byiza, yaba ari ibijyanye n'ubuhinzi, bafite ibikorwa bijyanye n'ibikorwa remezo, nyirango bafite na laboratwari ipima, yaba ari ibijyanye n'imihanda, ibijyanye n'ibikorwa remezo abantu bubatse ko bifite ubuziranenge, ibijyanye n'ubutaka, ibyo byose iyo babikora na serivisi twe tuzibona hafi mu karere ka Huye. Aya ni amahirwe yandi tuba dufite, ibyo ni kimwe no ku bigo bindi, yaba ikigo cy'ubushakashatsi cyangwa se ikigo gishinzwe guteza imbere ubuhinzi, ikigo cy'igihugu cy'inzu ndangamurage kiri mu karere ka Huye, ikigo gikora ubushakashatsi mu bijyanye n'ibikorerwa mu nganda ari REST. Ibyo byose twarimo tureba ubufatanye noneho budashingiye gusa ku mibare y'abahakorera, ahubwo ubufatanye bushingiye guhindura aho ibyo bigo tubifite kugira ngo n'umuntu waza abone ko ari amahirwe, kandi ubu ngubu ugenda mu mujyi n'abahasura urabibona ko hari impinduka zigaragara zirimo ziratuma iterambere ryihuta, zirimo ziratuma n'umushoramari yakwishimira kuza gushora imari mu karere kacu ka Huye. Ibyo bikadutera imbaraga nk'ubuyobozi, ariko bikaduha n'umukoro wo gukomeza gutekereza uko twabyaza amahirwe, umusaruro ayo mahirwe dufite. Meya, wenda tureka tuve ku burezi ndetse n'ibikorwa bishamikiyeho, reka tujye ku mibereho y'abaturage. Abaturage nk'uko maze kubigaragaza, hari igice kinini usanga muvuze kinini cyane cyangwa mwibanzeho ni mu mujyi, ariko nk'uko batangiye mubivuga, akarere ka Huye gafite igice kinini cy'icyaro cyangwa se hakorerwa ibikorwa bitandukanye nk'ubuhinzi. Hari gahunda zitandukanye, hari gira inka munyarwanda ya nyakubahwa Perezida wa Repubulika yatangije, hari n'izindi gahunda zigenerwa abaturage cyane cyane abatishoboye, harimo za VUP kugira ngo nabo babe bakora. Reka nsabe ku buhanga bw'ibyuma, ni mugenzi wacu Regis Ndayisenga yadukoreye inkuru hari mu kwezi kwa 11 k'umwaka ushize wa 2019. Bamwe mu baturage bavuga ko abatuye mu bice by'icyaro hari ikibazo bafite cy'ubukene, bati hari inzara. Icyo gihe mwasubije umunyamakuru wacu ko nta nzara ihari. Reka tubanze turebe iyi nkuru, tereze urukwanga rw'ibyuma adufashe, hanyuma turagaruka nyuma yaho mugira icyo muhitubwira. Ibihe by'izuba byabaye birebire byakoze kuri bamwe mu bahinzi mu bice bitandukanye mu Rwanda, babura umusaruro bituma bamwe bagira inzara. Aba ni bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Ngoma, akagari ka Matyazo mu karere ka Huye, bavuga ko kuri ubu ubuzima babakomereye ndetse bashonje cyane. Ikibazo cy'inzara kije muri iki, ntabwo ino habaga inzara ndende, ariko ubu ngubu ubu yaraje iravugiriza nyine. Ubundi twari tumeze neza duhinga ibijumba, kandi umuntu agahinga n'udushyimba keza, ariko ubu ngubu nta kigenda. Ikintu kigenda abana ni ukubabikiriza inkundi, nta kigenda, ntitugira icyaturengera, nta gahene, nta gaka, nta shinge, nta rugero.
urebye mu minsi ishize ha ibintu byari biriho ari kungu birakabije ikiro cy'ibishyimbo kiragura amafaranga 800 mironko n'igihumbi abantu babakere nkatwe bishyimbo ntago tukibyibuka kada naho twahinze bishyimbo byarapfuye nta kigenda turagifite nk'ubu ngubu ntatwe dutunzwe no gucishuro nta nubona hacishuro umuntu yagirwaga no gucushura akagenda gakura n'icyo gihumbi akaza gapfa kugura ikiro cy'ubugari ni 500 akaza gapfa kugura icyo kiro cy'ubugari ukagura n'utunyanya n'uturagara ariko ubu ngubu wapi turabyuka twicaye nta kazi nta shinge nta ruge ibibazo birakomeye wenyine urabyumva abana b'abanyeshuri babariga nabi hariho n'uvuga ati giye simvuge ku ishuri ndibuze nkaburara nagiye naburaye nyine ntabwo abana bari kwiga neza bamwe hari bimwe batari kwiga kubiriza impamvu icyaba bifuza nuko bahabwa ubufasha bakagerwaho na gira inka kuko nibura baramutse bafite agatungo byabafasha kongera umusaruro mu buhinzi bwabo ndetse n'imibereho ikazamuka turasaba ubufasha ko baduha ubufasha nyine umuntu tukabasha kwikura mu bukene ubu bamwe gira inka ziratugeraho ariko ziragenda ziza natwe zizatugeraho urakoze cyane iterambere umuntu akabasha kwiteza imbere akabona imibereho kuko ubonye inka ukabona utwe dushingwe nibura nawinze wahinga watira aka kagozi nako gashyimbo bikazamuka ariko nk'umuntu w'umukene uri hasi nkange ni mu cyiciro cya mbere kuba ndi hasi no aho gucishura ntahari ariko mbonye nibura nako gatungo kansayidira nayo bampaye jyewe barayinyimye kagewe nari naba bari bambwiye ngo bazampa inka nyine nk'uko bamwe bandikaga ndavuga ni jyewe inka sinayishobora bambwiye inka sinayishobora ngo bazampa agatungo kagufiya nk'agahene nk'ingurube ariko muri ibyo byose nta kintu bampaye umuyobozi w'akarere ka Huye Ange Sebutege ku murongo wa telefoni yadutangarije ko nta nzara iri muri Huye anasaba kwihangana abataragerwaho na gira inka kuko ari gahunda iba buri mwaka na bikabizabageraho ngira ngo icyo nabatanye nta nzara iri muri Huye naho nta nzara ihari nta nzara rwose ihari abantu bari no mu gihe cyo guhinga ndetse n'umusaruro twabonye umwaka ushize urahari igisigaye ni ibijyanye n'ubushobozi bw'umuntu nuko ahunika ibyo yasaruye cyangwa se n'ubundi bushobozi uko asanzwe abaho ariko nta kibazo cy'inzara kiri muri bo gahunda ya gira inka ni gahunda yatangiye imaze igihe kandi ikomeza buri mwaka hagenda hatangwa inka birumvikana ko bitaragera kuri bose ariko ni gahunda ikomeza mu karere ka Huye gahunda yo kongera umusaruro w'ubuhinzi hahuzwa ubutaka yibanze ku bihingwa by'ingenzi byatoranijwe kandi biberanye n'akarere ka Huye ari byo imyumbati ibigori umuceri ibishyimbo soya ibihwagari n'urutoki kuva iyi gahunda yajyaho ubuso buhingwaho ibi bihingwa bwagiye bwiyongera tutibagiwe n'ubwinshi ndetse n'ubwiza bw'umusaruro ni inkuru ya Ndahiro Valence Papi mu ijwi rya Jean François Regis Ndayisenga Okay barakoze bagenzi bacu Regis Ndayisenga ndetse na Papi badukurikiraniye iriya nkuru ni mu karere ka Huye nkuko mumaze kubyumva hari igice cya Marcyazo mu gace baganiriyemo na bari abaturage aho bari bari ariko mu gice kigana mu cyaro hepfo kuko Marcyazo ngira ngo gice kimwe n'umugi ni mu mujyi ya Ngoma ariko mukurikije ibyo abaturage bavuga na hano kwa dukurikiye bakurikiye iyi nkuru nababwiye ko yakozwe mu kwezi kwa 11 k'umwaka ushize hari mu mpera z'umwaka ushize abaturage Meya ko bavugaga batari inzara mukavuga ngo ntayo murabibona gute mwasobanura umuntu uvuga ngo afite inzara mukavuga ngo ntayo murakoze cyane ngira ngo nabakurikiye iyi nkuru n'abaturage ubwabo ntago bavugaga ko bafite inzara ahubwo abaturage bavugaga ibyo basa bahabwa kugira ngo bave mu cyiciro kimwe bajye mu kindi ngira ngo uko avuze ati mbonye itungo ryamfasha rigatuma niteza imbere mbonye akazi katuma mpindura imibereho ibyo byose ni ibijyanye n'ubuzima uko abantu bagenda baba ngira ngo twese bidutunga ni ibikomoka ku bijyanye n'ubuhinzi ari ibishanga dufite ari umusozi dufite nta kibazo cy'ibihe bidasanzwe byatumye umusaruro utaboneka ari abagenda ku masoko ndetse n'abaza kubihaha mu karere kacu ka Huye birahari icyari gihari ngira ngo nk'uko bari abaturage babivugaga ni gahunda yatuma umuturage ava ku rwego rumwe akajya ku rundi nk'uwavugaga ko ari mu cyiciro cya mbere ati mbonye inka natera intambwe nkajya ku yindi ntambwe ngira ngo ni inyota y'iterambere atari yo kuvuga ngo ni inzara yari ihari ngira nk'uko wenda yari amaze kubivuga mu karere ka Huye kuva gahunda ya gira inka yatangira hamaze gutangwa inka zisaga 13554
birumvikana ko abantu bose ntago zirabageraho ariko ni gahunda nziza kandi dushima kuko abaturage bose izagenda ibageraho kandi niteze guhagarara ariko ikindi ngira ngo twanavuga cyahindutse no muri gahunda zo gufasha abatishoboye by'umwihariko muri uyu mwaka n'umubyeyi hari yabivuze no kugira ngo tumufashe n'icyo umuturage nawe yumva koko cyatuma azamuka hari umubyeyi hari yabavuze ati ngiye bambwiye bampegire inka ariko ndababwira ati yewe nashobora itungo rigufi muri uyu mwaka w'ingengo y'imari hari imiryango 6,200 twavuga ko ari ifite igipimo cy'ubukene gikabije tugereranije n'abandi twateganije gahunda yo kubahurizaho ubufasha bukomatanyije mu bijyanye no gutuma umuntu yazamuka ibi bigashingira ku byifuzo by'umuturage icyo yavuze twamufasha akaba ari cyo tumuha uwasabye inka akaba ari yahabwa wasabye itungo rigufi akaba ari yahabwa ndetse tugashima ko harimo n'abagiye basaba ubumenyi ngiro bitari cyo kuvuga ngo mpe itungo ahubwo yewe mumfashe kwiga umwuga wenda uyu mwuga watuma ntangira gukora noneho nkikura muri ubu bukene ariko nanone bigasaba ko niba umuhaye n'ubufasha ureba niba n'ibindi by'ibanze byose abifite niyo mpamvu iyo gahunda nari mvuze ari ubufasha bukomatanyije urugero nk'uriya mubyeyi niba wamubonye akeneye itungo rigufi ese afite aho ryororera afite ibindi bimutunga ese umwana we afite uko azajya kwiga kuko rimwe na rimwe harimo n'aho ubwo bufasha bwagiye butangwa kubera ko umuntu nta bundi buryo afite rya tungo bikarangira ari ryo yagiye kwikenuza kwa kundi twari dutegereje ko ryamuteza imbere ntiritume ntibibe byamufasha ahubwo noneho ubu ngubu tugahuriza hamwe bwa bufasha yifuje cyangwa se yasabye akabigo tumuhurizaho yaba ari ibituruka mu ngengo y'imari y'akarere urufatanye n'abafatanyabikorwa kugira ngo twese duhurize kuri wa muryango ufite imibereho ikiri hasi kugira ngo twese tuzamure ubuzima bw'abaturage naho ibijyanye n'umusaruro ukomoka ku buhinzi navuga ko hariya ndetse no ku bworozi mbivuge nabyo nta kibazo kijyanye n'umusaruro cyari cyagaragara mu karere ndetse muri uyu mwaka w'ingengo y'imari turimo nk'uko nabisobanuye hariya ni ikijyanye no gufata umusaruro neza ukomoka ku buhinzi muri urwo rwego harimo ubwanikiro 14 twatangiye kubaka kandi burimo burakoreshwa burimo burihutishwa kugira ngo bubashe kuba bwakoreshwa mu musaruro dutegereje ibyo byose bituma na wa musaruro tubonye nta n'umwe utakara kandi wose ugafatwa neza ibi bikajyana na gahunda zitandukanye zo kunganira imirire abaturage hari ibyo mu ngo dufite dushobora kuba twakwikorera ubu twatangije gahunda yo gutera ibiti bitatu by'imbuto kuri buri rugo twatangije gahunda yo kongera kuri buri rugo hajye hakarima k'igikoni ibyo ni ibintu by'ibanze no munsi y'urugo umuntu yakora ariko by'umwihariko no kukijyanye no gutanga akazi uyu mwaka hari gahunda nyirango itanga akazi ku baturage benshi himo izwi ku izina rya himo yahaye abaturage barenga 700 akazi muri kiriya gice cyane cyegera ku ishyamba ry'ibisi bakora imirwanyasuri ariko nubwo uwo mushinga tuba twawutekereje ni umushinga uzana inyungu ku karere ariko akaba ari umushinga utanga akazi ku baturage benshi ibyo byose byagiye bidufasha kugira ngo ibibazo by'imirimo bikemuke ariko na gahunda yo gufasha aba baturage bari mu cyiciro cya mbere ndetse n'abandi bagifite intege nke ibyo byose bigenda bikorwa yaba ari inkunga y'ingoboka yaba ari abakora muri ka kazi ka VUP byose birakorwa kandi bigamije kuzamura bwa buzima bw'umuturage ngira ngo umuntu yaboneraho no kuvuga ko hari n'igihe niyo mirimo twagiye tubona nubwo ari abantu bakeya cyane bavuga ati yewe uyu murimo sinawukora kubera ko ari mu gice cy'umujyi umuntu nyine agashaka kubaho by'ubuzima bwo mu mujyi kandi ngira ngo umujyi ufite uko umuntu agomba kubaho ufite uko ibyo ugomba kuba ukora ubuzima buba bugoye ariko iyo abaturage bakoze n'ubundi ibyo ibijyanye n'ubushobozi bwabo tukabunganira mu bijyanye n'ubumenyi ndetse n'ibikoresho iby'ubuzima burakomeza kandi bukagenda neza kandi tuzakomeza duharanira gukora izi gahunda yaba ari izigamije gutanga akazi ndetse no gutanga ubwo bufasha bukomatanyije ku miryango navuga ifite imibereho ikiri hasi kugira ngo nayo izamuke kuko ibyiza dukora n'imihigo duhiga ihindura ubuzima bw'abaturage ni nabyo bitanga ishema kandi bitanga n'icyizere kuri izi gahunda zifite icyerekezo kandi zatuma n'umuturage muri rusange atari ukuvuga ngo akarere kateye imbere ariko n'abatuye akarere nabo batera imbere
Turagenda dusatira umusozo. Meya muvuze kubijyanye n'umusaruro ndetse n'ubworozi, rimwe mutubwira kubijyanye n'amasoko. Uwo musaruro ujya ku masoko, ni nayo matungo mwavugaga, hari amasoko tuzi, hari nk'isoko ryahoze igishamvu mu kabandana bita ubusoro, ngira ngo rirano bita icyambwe. Sindura icyambwe ku musozi ejo n'urugimuriwe, habamo n'isoko ry'inka. Isoko ntirisakaye. Ayo masoko imisaro bajyana nko mu gihe cy'imvura yo ntabwo babangamira. Nkuko wari ubivuze, ibikorwa remezo byo bijyanye n'amasoko ni imbogamizi, ariko bigenda bishyirwa muri ya gahunda nkuko nari nabivuze yiteganya bikorwa. Nkuko wari ubivuze, isoko ry'amatungo ubundi biranagoye kugira ngo ube warisakara. Nyirango mwari mushatse kuvuga ikindi gice cy'abaturage bakora imirimo ijyanye n'ubucuruzi, yaba ari ubw'ibiribwa, yaba ari bw'ubuconsho, kugira ngo ayo masoko yose abe yagenda asakarwa. Ngira ngo hari ibyakozwe muri myaka ibiri ishize, yaba ari kugira ngo ririya soko ryimuke. Ngira ngo murabizi ko ryamemeraga ahantu hepfo mu gishanga, hakoreshejwe imbaraga nyinshi kugira ngo hariya hejuru hatunganywe, hari ikibanza kiboneke, ari n'uko ubungubu hazitiye byose bikorwa. Ibyo byose bikagenda bikorwa, nabwo ngo n'imishinga idakorwa ngo ukorwe rimwe bijyanye n'ubwo bushobozi buba bwabonetse, ariko bikajyana n'ahandi hose haba hari aya masoko. Ubusabe ni bwinshi, ibyifuzo ni byinshi, ariko no mu bijyanye n'ingengo y'imari tukagenda duteganya noneho ibijyanye n'ahagiye hababaye kuruta ahandi. Isoko rya Gishamu nk'uko wari ubivuze, hari isoko rya Rugogwe, hari isoko rya Mugogwe, hari isoko rya Kinazi. Ayo masoko yose yamaze gukorerwa inyigo, tugena n'ingengo y'imari yakubaka ibyo bikorwa remezo. Igisigaye ni ugukomeza gufatanya n'inzego zitandukanye ndetse n'inkunga z'abafatanyabikorwa, ko hari aho tugenda tubona bubaka amasoko aciriritse abaturage bashobora gucururizamo imyaka yabo, kugira ngo ibyo byose tugende tubizamura bijyanye kuko na bwa bushobozi buba bushingiye ku bikorwa bihakorerwa ndetse n'umusaruro waturuka. Murakoze cyane Meya, ndagira ngo muze kuduha ishusho dusoza mutubwira ku bintu bijyanye n'uburyo abantu bashaka kwishakamo ibisubizo bagaranira iterambere hirya no hino mu gihugu. Tugenda twumva ahantu hagiye haba ubwicanyi nabwo butandukanye, abantu bakavuga ku bibazo biba byabarenze. Reka kubanga bw'ibyuma badufashe batwerekeze ku nkuru ijyanye n'urugomero ruhere mu kadahuko, ariko abantu bagira ibibazo ngo bakajya kwiyahuriramo. Dufashe Tresor dukurikire inkuru y'Ihuye. Abenshi bakita icyuzi ariko ni urugomero rw'amazi rutanga amazi mu kadahokwa, ruherereye mu rugabano cyangwa se aho umurenge wa Gishamvu ugabanira n'umurenge wa Huye yombiye mu karere ka Huye mu majyepfo y'u Rwanda. Bamwe basigaye bahita ku rwiyahuririro kuko bamwe bagira ngo ibibazo ugasanga bariyahura, kugeza amagingo y'abantu bagera kuri batandatu bamaze kwiyahura biroha muri aya mazi mu bibazo bitandukanye baba bagize mu miryango, uretse umuntu umwe gusa wiyahuye afite ikibazo cyo mu mutwe. Twahageze bamaze gukumira umwe mu babyeyi ngo aruje kwiyahura, ariko baramutangira. Kuba hatazitiye ni imwe mu mbogamizi. Tuhagera twaganiriye na bamwe mu baturage bahaturiye, batubwira uko aba bantu biyahura ndetse n'icyo babona bo kibitera. Ahangaha ni mu mudugudu wa Kidahire, akagari ka rya Kibogo, umurenge n'Igishamvu. Bapfiriyemo abantu batandatu. Bagiye basimburana, nyine ntabwo abantu bapfiriye icyarimwe. Umudamu wapfuye waguyemo bavugaga ko arwo afite ikibazo cyo mu mutwe, cy'uburwayi bwo mu mutwe. Abandi se bo barafite iki kibazo? Abandi ni ubushake bwo kujyamo nyine, ari nk'ibibazo bagiranye n'abantu babana gutyo. Urugero ni nk'umuntu wavuguyemo mu minsi yashize, numvise bavuga ngo yaravuye ngo kugabana amasambu. Ubwo rero wasanga twebwe twaketse yuko hari nk'umuntu baba baragiranye amakimbirane mu muri uwo muryango. Ubwo rero twagiye kuma twuma ngo ni umuntu waturutse Gishamvu, araza ahita agwa amahanga, ariko ngo avuye kugabana amasambu iyo ngiyo ntazi. Waje bamutangira ahangaha avuga ngo n'undi mudamu bagiranye ikibazo, baramutangira ntabwo yaguyemo. Nubwo ugize ikibazo yitaza kwiyahura? Ntiyakwiyahura se, abantu ntabwo bagira imijinya, abantu bavoma hafi bamwe. Kuko nabyumvise numvise yuko abagwamo ari ibibazo biba byabarenze, usibye umugore gusa wari ifite uburwayi mu mutwe. Ku ruhande rw'aba baturage kandi bo bafite n'ibyifuzo.
bo baragira bati ahantu hakakwiriye kuzitirwa ndetse n'abazamu cyangwa se abarinzi ngo bakongerwa kuko haba umwe ukora ku manywa n'undi ukora nijoro gusa wazitiye neza wakizitira cyose byadufasha kubera ko n'abana baburaho banyura nta muntu wagira hana yabona hana nyura kugira ngo ajyemo hose hose hazitiye byadufasha byaba byiza nta muntu wagwamo kwebwe twumva icyadufasha nuko mwahazitira hose mugaharangiza cyose mukagizitira mukakirangiza byadufasha icyo kumva twifuza cyakorwa ngaha kandi kikadufasha twese kidafashije umwe uhaturiye kikaba cyadufasha twese muri rusange nuko icyifuzo dufite twebwe ko mwahazitira ku buryo hakaba hagira n'umwana n'umwe wasimburwa uruzitiro nkabashe kujyamo kuri ibi bibazo byose byatumye tuvugana n'umuyobozi w'akarere ka Huye bwana Ange Sebutege maze ku murongo wa telefone atubwira ko iki kibazo bakizi ndetse nabo kibahangayikishije ngo barimo barakorana n'inzego bireba kugira ngo kibe cyabonerwa igisubizo akoze nyirango twabanye gusobanura urugomero rw'amazi rutanga amazi ku ruganda rwa Kadahokwa rugaburira amazi mu bice bitandukanye by'akarere kacu ka Huye by'umwihariko ibice by'umujyi nkuko hari ubuyobozi urwo rugomero rwubatse muri 2012 kuva icyo gihe kugeza ubu ngubu hari abantu bagera kuri 6 babuze ubuzima ku mpamvu zitandukanye ariko abenshi baba bagiyemo ari ukwiyahura ni ikibazo gihangayikije kandi gihangayikije n'umutekano w'abahaturiye nkuko wari ubivuze ubuyobozi bw'akarere bwakanda kureba uko hashyirwaho abarinzi bacunga umutekano waho ariko bafite n'ubushobozi bafite bwo koga kugira ngo no mu gihe habaye ikibazo babe batabara ariko no mu buryo burambye hatekerezwa ku cyakorwa hanyuma ibitekerezo byakusanijwe bigezwa ku kigo cy'igihugu WASAC kugira ngo turebe uko twazafatanya n'akarere uko hazitirwa ariko hakoreshejwe none ibiti birimo no kurwanya isuri ariko ibyo byose bikunganirwa n'ubugenzuzi cyane kubacungira umutekano ariko ibyo byose ntibikuraho n'uruhare rw'umuturage ndetse n'abahaturiye hakorwa n'ubukangurambaga abaturage mu rwego rwo kugira ngo abo birinde kuhakorera ibikorwa bitari byo ko harimo byari byagaragaye baza kuhakorera ibikorwa byo kumesa kandi atari byo byanangiza amazi ikigaragara ni uko hari agasenyenge gato cyane kegereye umuhanda hakurya y'iki cyuzi agace bita Rwaza ko ku murenge wa Huye ndetse n'akandi gato ka rya Kibogo muri uyu murenge wa Gishamvu inzira ni nyabagendwa amatungo baragira hafi yaho ndetse abana bakajya kwidumbaguza uyu muzamu umwe avuga ko bisa n'ibyamurenze nubwo yanze kugaragara tuganira ko ngo atakora aka kazi wenyine ngo akumire aba bantu bose baza kuhiyahurira mu karere ka Huye ho mu majyepfo y'u Rwanda ndi Serese na Yurusha Amaboko BTN TV Meya wenda ntabwo turi butinde mwagize icyo mubivugaho cyane n'umwanya ndabona uturangiranye n'ibibakundira mukoresha amasegonda make ashoboka ahubwo muhite mutubwira ku kibazo cya siporo mwavuze ko harimo umuco siporo mu karere ka Huye mukura Victory Sport ni ikipe y'akarere ka Huye ni ikipe ifashwe n'akarere birumvikana imaze amezi agera kuri 7 idahemba iyi kipe ku muntu amezi 7 idahemba abandi bakabibuza nuko ari perezida w'ikipe Olivier uzwi nka Olivier bavuga ngiri Volcano bamwe bati nicyo cyatumye yegura muhite mugira icyo mubitubwiraho hanyuma munatanga ubutumwa dusoza murakoze cyane kuri iriya nkuru ngira ngo nkuko wari wabivuze ikintu gikomeye cyane ni ubukangurambaga n'imyumvire y'abaturiye kiriya gishanga kuko kwiyambura ubuzima uretse ko atari n'ibintu byiza ariko ikibazo umuturage wese yaba abafite akigeza ku buyobozi kandi bukareba ko bwamufasha mu kugikemura ibindi ni uko kiriya cyuzi cyagiyeho kugira ngo gikemure ikibazo cy'amazi yari ahari yari makeya turakomeza gufatanya ari abahaturiye ari uruganda rutunganya amazi kugira ngo twese rutugirire akamaro kandi nta kibazo kivutsemo kandi no kwirinda kuba hakorwa ibikorwa nanone byabangamira cya kindi cyagiriyeho ku buryo cyatuma wenda kidatanga umusaruro nk'uko wari utegerejweho ariko no kureba ziriya ngamba zindi nk'uko mwazivuze kugira ngo nazo izishoboka zibe zashyirwa mu bikorwa
ikindi nkuko wari wibajije bijyanye na siporo by'umwihariko abaturage b'akarere ka Huye bakunda siporo nk'uko nabivuze hari impano nyakwa perezida wa Repubulika yabahaye ya stade mpuzamahanga ya Huye ngirango murabizi hagiye hakirwa n'imikino mpuzamahanga itandukanye ibyo byose ntibigaragaza koko ari ahantu bakunda siporo kandi biteguye no gukomeza kuyiteza imbere nkuko wari ubivuze ikipe ya Mukura ngirango byagiye bisobanurwa n'ubuyobozi bwabo bagize ikibazo cy'amikoro kandi bishoboka biturutse ku mpamvu kandi nazo zumvikana zimwe kandi ari n'impamvu nziza bijyanye n'uko mu mikoro ikipe yari ifite yakoresheje imbaraga nanone igira n'urwego ugeraho kandi rwiza itwara ibikombe yaba ari ku rwego rw'igihugu cyacu isohokera n'igihugu ibi byose byatumye mu igenamigambi bari bakoze n'ingengo y'imari byose hari ukuntu iyo genamigambi cyangwa iyo ngengo y'imari yakoze muri ibyo bikorwa byinshi kandi mu by'ukuri byose bitari byateganijwe muri icyo gihe nk'uko twagiye tubisobanura ubuyobozi bw'akarere nabwo ni ikipe dukunda kandi ni ikipe tuzakomeza gutera inkunga kandi twiteguye gukomeza gufatanya n'ubuyobozi bw'akarere bwa ikipe kugira ngo icyo kibazo cy'amikoro kugira ngo kibe cyarangira cyangwa se cyabonerwe igisubizo kugira ngo no mu biganiro ubuyobozi bw'ikipe burimo buratekereza ndetse natwe tuganira ni uburyo burambye bwo kureba icyo umuntu yakwita funding model ni uburyo bwo gutuma ikipe ibaho kandi itagize ikibazo ku buryo wenda tuvuge ngo ibyiza ikipe yagezeho bidatuma ahubwo ihungabana ngo ijye ahantu habi ahubwo bikaba byatuma ikipe ikomeza kwiyubakiraho yaba ari ukubaka ibigwi ariko no gukomeza kugira ubuzima bwiza birumvikana ko ibi byose byagiye bikoma mu nkokora ndetse yaba ari abayobozi yaba ari n'abakunzi ariko icyo twabasaba nk'uko akarere kiyemeje gukomeza gutera inkunga Mukura n'abakunzi babo noneho bakwiye iyo ubundi hari mu bibazo ni naho nyine bigaragarira abakunzi b'ikipe bakwiye ikipe ngirango nk'uko ubuyobozi buhora bubisobanura bw'ikipe ikipe ikeneye abakunzi kandi abakunzi bitangira ikipe ni byiza kuza ku kibuga kandi nicyo kibanza ikipe basaba kugira ngo nibura niba yakinnye abakunzi tubabone ku kibuga icya kabiri ni abakunzi bashobora no kuba bashyigikira ikipe yaba ari mu bijyanye n'ubushobozi kuko barahari bayikunda kandi bafite ubwo bushobozi ngira ngo twahoze tuganira n'ubuyobozi bw'ikipe ku buryo turimo turatekereza uburyo navuga ngo gutera gushyigikira ikipe ya Mukura mu buryo bwo kuvuga ngo Mukura ni ishema ry'aho nkorera ni ishema ry'aho mvuka ni ishema ry'aho ntuye icyo gihe ari ukorera muri Huye ari uvuka muri Huye ari n'utuye muri Huye wese yagira uruhare ibyo byose abyibonamo byatuma n'ibikorwa byo gushyigikira ikipe mu bijyanye n'amikoro twese dufatanya tukubakira kuri ya nkunga akarere gahereza ikipe tukareba n'inkunga abafatanyabikorwa ikipe ifite volukano byose bikunganirwa n'ibyo by'abafana no kureba bwa buryo burambye bwo gutera inkunga ikipe muri aya mezi arindwi Meya ni ukuvuga ngo akarere icyo kasabwe karabikoze wenda habura uruhare rw'abafana yego nduko ngo harya bagenderwa amafaranga n'iki kuri uyu mwaka w'ingengo y'imari ikipe yagenewe miliyoni ijana barazibonye yego okay Meya reka dusoze ikiganiro cyacu mufate nk'umunota umwe mugire ubutumwe muha abadukurikiye ntabwo umwanya utwemere ngo twakwita abantu kuri telefone abadukurikiye kuri televiziyo barabibona murabona ko imiryango y'akarere ka Huye ifunguye sinzi niba ariko wenda background twe turimo dukoresha niba ifunguye rero mukaba mufite na nimero y'ubuntu murayiba kugira ngo serivisi igire irusheho kugenda neza murakoze cyane twatangira dushimira BTN kuri uyu mwanya waduhaye kugira ngo tuganire by'umwihariko ku karere ka Huye ikindi ni ukomeza gushimira ubufatanye dukomeje kubona bw'abatuye akarere ka Huye mu iterambere by'umwihariko abikorera ndetse n'ibyiciro bitandukanye buriya tugira igice umurenge wa 15 ni abaturage bakomoka mu karere ka Huye ariko bakorera mu tundi turere nabo turabona uko bakurikira ubuzima bw'akarere ngira ngo icyo twakomeza twese gufatanya ni ukureba ibikorwa byaganisha iterambere mu karere buri muntu wese akagiramo uruhare ariko twarareba na bya bindi bireba umuntu ku giti cye ubu hari ibyo tuvuga imihigo ishingiye ku muryango ibyo nayo tugakangurira
twiteguriye ko muri muturage yagira uruhare rwe bijyanye no gushishikariza kwishyura ubwisungane mu kwivuza isuku ibijyanye no kwizigama mu rejo heza ibijyanye no gufasha abana muri iki gihe bari no mu biro kuko bakomeza kubakurikirana ibijyanye no gutera ibiti bitatu by'imbuto ibijyanye no kubaka uturima tw'igikoni ibyo ni ibintu bitari ko bihindura ubuzima bw'ubuzima bw'umuryango kandi umuntu akabaho neza akagira icyo tuta kubaka umuryango ushoboye kandi utekanye ugahenda ku by'umuturage yashobora hanyuma ubuyobozi bukamwunganira ikindi nuko ubuyobozi bw'akarere dukomeje natwe gukorera kimwe nabo dufatanya kubashishikariza ko twaharanira gukorera inyungu rusange tukareba ibyateza imbere akarere kacu kumva kwegera abaturage kugira ngo twumve ibibazo byabo no kubasha kubikemura kandi ku gihe ariko tunareba n'imishinga navuga ngo yibanze ubwo nabonye amahirwe ni byinshi mu byateza imbere akarere ariko nabyo twabivuga bine by'ingenzi twamaze kubona byadufasha kwihuta ari uguteza imbere ibijyanye n'ubuhinzi nk'uko nabivuze cyane imbuto horticulture twifuza ko ari abashoramari ari n'abatuye akarere ka Huye twashyiramo imbaraga kugira ngo tuzamure ikijyanye n'umusaruro w'imbuto hanyuma ikijyanye no guteza imbere icyanya cyahariwe inganda kuko ngira ngo murabizi inganda zitanga akazi tugakemura cya kibazo cy'abantu bafite ikibazo cy'ubushomeri hakazamo n'ikijyanye no guteza imbere ubukerarugendo bushingiye cyane ku mateka y'akarere yaba ari ibice by'umujyi yaba ari ibice nyaburanga dufite ariko by'umwihariko binashingiye kuri cya kindi cy'uburezi n'umuco ndetse na siporo tukareba ukuntu twabizamura bikatugirira akamaro kandi bikagirira n'abatuye aka karere ka Huye amarembo arafunguye ku bantu bifuza gushora imari amarembo arafunguye ku batuye akarere yaba ari ku bijyanye n'ibitekerezo ndetse no ku mishinga yatuma turushaho gutera imbere nk'akarere kandi iyo akarere kateye imbere ubwo n'abaturage bagatuye imibereho yabo irazamuka ikindi ni ukubashishikariza gukomeza kwirinda icyorezo cya coronavirus icyorezo kirahari no muri iki gihe amabwiriza ngira ngo ubungubu umuntu ku giti cye asabwa byinshi ariko ubuyobozi n'inzego dufatanya tuzajya duhari kugira ngo ubugenzuzi bukorwe ariko n'abaturage bitwararike ibireba umuntu ku giti cye kugira ngo twirinde icyuho cyose iki cyorezo cyakwinjiramo kuko twabonye ko ari imbaraga cyatumye gihungabanya ubuzima butandukanye bw'ubukungu ariko icyanyuma nasoreza abantu kugira umuco wo kuzigama kuko byagaragaye ko kuzigama bifite uruhare runini mu iterambere ry'umuryango by'umwihariko no kugoboka umuryango mu gihe hari ibibazo nk'ibi ngibi murakoze cyane murakoze cyane Meya reka tubashimire murakoze nawe n'umuyobozi w'akarere ka Huye akaba ari Ange Sebutege niwe twari kuri mu kiganiro tureba isura nyayo y'akarere ka Huye reka rero mpite nanashimira abari badukurikiye bari mu bice bitandukanye by'igihugu ndetse no hanze y'u Rwanda mwakoze kandi mukomeze munogerwe na gahunda ndetse n'ibiganiro BTN TV ikomeje kugenda ibagezaho reka nshimire kandi Bwana Trezor wafashije ku buhanga bw'ibyuma ndetse na Janvier Semigabo namwe mwese rero reka mbifurize kugira ibihe byiza gendi serese ntarushe amaboko umunsi mwiza